Nange koko, nange bibe ya ndirimbo ya Bruce: ejo numa nzakurya nk'inka. Umuntu wabyawe n'ababyeyi babiri, umugabo n'umugore, umuntu wavuye mu misozi miremire, umwana w'umukristu, umwana w'umutambyi, mfite inshuti z'abapasiteri, mfite inshuti z'abakristu, mfite umuryango. Ubu koko murumva kugira ngo ngire ubucuti n'umuntu nayizanye, birasaba yuko ngomba kumwemerera amahano? Oya sha, oya, ni ukuri. Ibyo ntemera ntabwo byatuma umuntu nyine nyituniraho ngo mbimwemerere. Ngo mpo Tshisekedi tuvugane. Ese uravuga ngo ndiho? Ntaho bagiye. Nta muntu waguhamagaye avuga ngo Lorenzo. ngo mbwiriro Tshisekedi, umuntu umunyamakuru Uretse. ukora igitangazamakuru cya leta. Ye. Uranga ibyo ni ibiki? Ndi umwazarendo n'interahamwe, ndi Tshisekedi. Ibya Lorenzo na Rugaju Reagan byo rero byamaze kuba agatereranzamba bitewe n'amagambo akarishye cyane asigaye asohoka hagati y'aba babiri. Ubusanzwe uyu Lorenzo yari umunyamakuru ukora kuri RBA, ariko by'umwihariko kuri Radiyo Rwanda mu kiganiro Urubuga rw'Imikino kiba saa 3, hanyuma aza gusezera mu buryo bwatunguye abantu benshi kubera amakimbirane yari hagati y'aba bombi. Gusa bitewe n'ubunyamwuga bwe, yaje kwitegerezwa n'umunyamakuru witwa Sam Karenzi ukora kuri SKFM, maze ahabwa akazi. Gusa ibyo bikiba, abantu batekereje ko amakimbirane ye na Rugaju Reagan byarangiriye aho, ariko siko byagenze. Gusa tugarutse inyuma yaho gatoya, abanyamakuru babiri aribo Rugaju Reagan ndetse na Lorenzo bakoraga mu kiganiro kimwe kuri Radiyo Rwanda cyitwa Urubuga rw'Imikino, ari nabyo byatumye bashwana kugeza n'aho barwanye, maze uyu Lorenzo ahanishwa igihano cy'amezi 6, ari nabyo byatumye asezera kuri Radiyo Rwanda no kuri RBA muri rusange, maze aragenda. Hanyuma rero bamaze gutandukana, ntibyarangiriye aho, ahubwo amakimbirane yabo yarakomeje kugeza na n'ubu ngubu, aho hasohoka amagambo atoroshye cyane hagati y'iyi minwa y'aba bombi. Mu minsi mike cyane ishize, Rugaju Reagan yakomeje kugenda yumvikana mu majwi menshi agiye atandukanye avuga amagambo akarishye cyane yuje ibitutsi, avuga ko Lorenzo ari umutinganyi, yewe ko yashatse ko amujya inyuma ariko Rugaju Reagan akamunanira bitewe n'uko yari umwana wo mu batambyi, akaba n'umwana w'imisozi miremire, ko ibyo bintu atabyikoza habe na gato, akaboneraho no kumwita goregore. Byongeyeho kandi, uyu Rugaju Reagan yakomeje kugenda yumvikana yita uyu Lorenzo umuntu witwa Tshisekedi, ibintu byababaje cyane uyu Lorenzo, akibaza ibimubayeho bikamucanga. Mu minsi mike cyane ishize, kuri paji ya Twitter y'uwitwa Lorenzo Christian nibwo hagaragaye itangazo rishya risa n'irivuye mu buyobozi bwa Rayon Sport, rivuga ko ryamaganye amagambo Rugaju Reagan yavugiye kuri Radiyo Rwanda mu kiganiro Urubuga rw'Imikino, avuga ko umunyamakuru Serumogo kuba yaravuye muri Rayon Sport byari birimo amanyanga agiye atandukanye. Gusa mu kiganiro Serumogo we ubwe yagiranye n'igitangazamakuru cyitwa B&B FM, yatangaje ko kugira ngo agende byaciye mu mucyo, yuko nta n'ikintu kibi cyabaye. Icyo Lorenzo yabivuzeho we ngo ni uko iryo tangazo atarazi ko ryari iry'ukuri cyangwa se ari iry'ibinyoma. Gusa ibyo yatangaje ko ni uko akimara kuribona ngo yaketse ko yaba yahakinzwe, ariko hanyuma aza kwibuka ko yaribonye ririmo ricyaracyara mu magurupe ya WhatsApp, maze atekereza gutya rishobora kuba gidownloadinze, maze akarishyira ku rukuta rwe rwa Twitter atabizi. Ngo n'ikimenyimenyi, iri tangazo yahise arisiba. Abantu benshi batekerezaga ko uyu Lorenzo Christian ashobora kuba yarahawe akazi muri Rayon Sport, maze akaba yarahawe akazi mu buyobozi bwa Rayon Sport, bityo bigatuma agenda asohora amatangazo agiye atandukanye y'uko yaba yemerewe no gukora ku mbuga nkoranyambaga za Rayon Sport. Bamwe bamwandikiye bamubwira ngo félicitations. Ibyo nabyo bikaba mu bintu byasembuye uyu witwa Rugaju Reagan, maze akavuga amagambo y'akataraboneka. Ariko se uyu muntu ujya uvuga aya magambo, akaba afite n'imyitwarire imeze gutya, yaba ari muntu ki? Ese ntihari byinshi twamuvugaho? Reka tukubwire bike by'ingenzi twavuga ku mateka yaranze ubuzima bwe. Joseph Bugingo, uhawe ikaze muri iki kiganiro. Yitwa Ndayishimiye Reagan, akaba azwi nka Rugaju Reagan. Akavuga ko izina Rugaju rero ari izina ry'umuryango, ko nta mwana w'iwabo udafite iryo zina ryitwa Rugaju, cyane cyane ko na se umubyara arifite, akaba yitwa Rugaju Manase. Yabyawe n'ababyeyi babiri, aribo Rugaju Manase ndetse na Sifa. Yavukiye mu muryango w'abana barindwi, abahungu bane ndetse n'abakobwa batatu. Avukira muri Kongo, aho bita mu Minembwe. Bidatinze baje kwimukira ahazwi nko mu murenge mu Bibangu muri Kongo mu mwaka w'1998. Iki gihe baje kwimukira mu Gatsata muri Kigali ku myaka 5 uyu Rugaju Reagan yari afite, maze aba ariho akurira. Uyu Rugaju Reagan rero, hano mu Gatsata niho yakuriye, aba ariho yiga amashuri ye abanza. Yiga kuri Ecole Primaire de Gatsata, aza gutsinda ikizamini gisoza amashuri abanza, maze ajya muri boarding yitwa Ecole de Gisenyi. Akimara kurangiza umwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye aho ngaho i Gisenyi, yaje guhindura ikigo, ajya gukomereza amashuri ye i Kayonza, maze naho aza gutsinda ikizamini gisoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, tronc commun, maze ajya.